urebye ikintu kirimo giki gitera ibyo bibazo hari ikibazo kimwe nabonye gikomeye ikintu kitwa gucana inyuma gucana inyuma gucana inyuma byanutse mbese byabaye akajagari bitewe n'ingeso ze hari n'umuntu ushaka guca inyuma bitewe nuko wenda bonaho biri byanze da byanumva ngo byanze ngarabanyenge numva ngo byanze nyine oya ngo bijyana ngo ureya byanga gute Blessing Studios. Yes, reka nongere mbasuze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye. Niba ari mu gitondo reka twizere ko uyu munsi uri buze kukubera mwiza. Niba ni mugoroba twizeye ko uri buze kugira ijoro ryiza. Iyi ni Blessing Studios, wandika Blessing ugasiga kanya ukandika studio ugashyiraho za. Twabisoma tukavuga ko ari Blessing Studios. Kanda kuri like, ukane kuri comment, usige imyitekerezo cyawe, ukane kuri subscribe. Nurangiza ukane ukazojya kugira ngo amakuru yose dushyiraho uzajye ubwa mbere mu kuyabona. Nkiri kuvuga ibi ngibi murimo murabona abantu imbere yanyu. Ibyamamare murimo murabona ahanga barimo barakeye kabisa yes ukimara kubona kuri ino video rero kora share uyisangize nabandi murabizi tubageza amakuru atandukanye uyu munsi turi kumwe n'abakinnyi ba filime filime nyarwanda Bamwe murabazi abane ntago mubazi ariko uyu munsi turaza kumenya byinshi biberekeyeho tumenye aho ba igihe impano yabo batangiye kuyinjiramo igihe bayiyumvishemo igihe batangiye gukina filime n'ahantu bari kuzikinira uyu munsi n'amafilime bari gukina uyu munsi akunzwe cyane ntago ndibuze kuyavuga baraza kuyivugira reka ntanyine mbasuhuza muraho neza muraho cyane amakuru kimeze mute ah turashimye imana nibyo niko ndababona kabisa nisaba cyane yamba fitaye rero wundi ntago njya nkumenyera wape kabisa ndameze neza ndabibona cyane kabisa bake se cyane da rero hari amakuru maze iminsi numva ko ari filime murimo muragaragara mushyashya ariko ntabwo iyo filime nyizi ariko bambwiye ko nsanzwe mbizi ko muri abakinnyi ba filime ariko bambwira ko hari indi filime murimo muragaragaramo ya nibyo hari filime turimo dukina zirenze imwe ni nyinshi ariko ubona avuga ngo igezweho muri iyi minsi yitwa inzira igoye niyo tumaze iminsi dukina ariko nyine n'izindi zirahabaye zirahari nyinshi hari yitwa yamuroze ubutaraza ngo yamuroze ubutaraza niko yitwa mungu wango ni filime nziza cyane ni mvuga ngo nziza njye mbona ari nziza cyane nyine ubwo umuntu uzazireba nyine nawe azaryoherwa cyane nanye nzayirebe ngomba no gukora kuri kucyonda kuri subscribe ako kanya ya reka dutangiye twibwira abantu badukurikiye aka kanya turi kumwe nandi nge nitwa Uwimana Savera hari kindi witwa Saveda Uwimana bakaba bakwita ngo iki muri filime nge filime nakinnye zirenze imwe nkazingahera ni nyinshi hariyo nitwa nikina da Foroza mu nzira igoye nindi yitwa muroza ubutaraza ariko hari indi nigeze gukina yitwa kirihahira nitwa Momuhozo hari n'andi mazina menshi ni nk'ayishoka mbese ni nk'ayanjye maze gukina filime nyinshi nyine nayo n'andi bazagenda bayamenya gake gake yego nanjye urebye filime ndi gukina muri iyi minsi yitwa inzira igoye amazina rero yose uko ngira menshi noneho ndamenya mvuga yahera ni menshi nihubwira ngo ni menshi ni menshi byataye bo papa na mama banyise mu karutesi noneho abantu bakayabyinira bakanyita rutesi abandi gatesi mbese uko babyumva umva hapfa kuba hazamo guteta ibindi ntago mbyitayeho urumva noneho rero biza kuba ngombwa ko tujya kwa padiri nyine kera nyine bakimetse urumva baravuga ati Clementine
Clementine rero ngo bisobanura umuntu nyine ugira imbabazi bya hatari. Umunyembabazi. Ubwo urumva guteta no kugira imbabazi mbese nawe ibyo bintu bihuza. Birajyanye. Ehe. Hanyuma rero ubwo muri filme nyina nitwa Viviana cyangwa se Viviane ku bantu bazi bindi birimo ibyo hirya yo ngiyo. Ndumva ari ibyo. Nibyo. Ariko hari ikintu ndagira ngo mumare impungenge cyangwa amatsiko. Ndimo ndabareba nkabona munasa. Sinzi ariko n'abantu badukurikiye muze andika muri comment umbwire abo bantu ntabwo basa uri kubareba ese ubundi wowe urabibona ute urabona dusa koko cyangwa tuti kudeba neza ngiyewe narebye mbona murasa urumva kandi burangirije ijisho rireba okay turasabyo nyine abantu benshi bajya babivuga cyakora nuko ngiye namurushije ikintu kimwe gusajya bavanga nyine ngo nge narariye cyane ngo ndamucura ngo kuya ngo ndi munini rero nge nago mbizi koko nimba rebyo urana koko ndi munini gusa nyine turavukana uyu ni umuvukanye wanjye muravukana kuri papa na mama twa twonsibere rimwe cyane vanini nshuti yanjye cyane ariko cyane ibintu ambwiye dafone ibyo bo nibyo cyane cyane ariko cyane cyane nibyo eh ariko ntubone buriya andusha umubyimba wa mugani we no mwana muto muto mura mubana banyariye shaha inkari nyinshi arimo murusha imyaka 9 yose eh urumva ko ndi mukuru cyane kuri we aha nibyo koko turavukana turi n'inshuti cyane magara buri yo hajemo kuvukana hakazamo n'ubucuti hakazamo no kuba mukorana nyine nkuko tubana mu muri entertainment muri industry ya filme urumva nyine biryoha kurushaho so urumva na mata n'amavuta mbese byagize gutya Ya bakunzi bacu rero uyu munsi twaje kusura abavandimwe babakinnyi ba filme muri sinema nyarwanda. Tujya ngo tuganire nabo ubundi iyi mpano yatangiye gute mwayumvishemo gute ninde muntu wa mbere wabanje gukina filme hagati yanyu. Sha Vitali rero ni danje. Kabisa. Ibi bintu ni danje. Ni danje. Rero ibi bintu ntago navuga ngo bunda impano y'umuntu ibimurimo ahubwo igiye cyageze buriya iragaragara ibi bintu tumaze igihe kitari gitoya tubyinjiyemo kubera twagiye tumenyana n'abantu bakina amasinema ariko nyine twebwe tutumva tutanayikina pe ariko igihe kiza kugera umunsi umwe tuza kubigerageza umunsi wa mbere tubona ntago ari ibyacu tubona nyine bigiye byarananiye pe bira ninde wagerageje bwa mbere uyu nguyu sister ne wabana ne wagerageje bwa mbere ngenda twika ndi mubi bura rero sister we ntanubwo abizi buriya ngewe iyi mpano nyifite kuva kera zamani bajya guro tukabona kuva ngewe abantu barabizi buriya n'ahantu nize tronkome barabizi twajyaga dukina ibintu by'amateatre narakinaga byatari ngakina abantu bakabikunda ariko nkavuga si bikuki se abantu babikunze nkabona abantu baraseka ariko nyine simenye ngo ni ibiki ariko mu gihe gitoya nza kuvuga nti ariko hari impano buryo ndimo iyi mpano wayizamura wakora wakora byazagira umumaro mbona rero ni ngombwa ko ninjira muri entertainment mu ruhando rwa filme nyarwanda nkagerageza gukundisha abantu biwacu nk'abakundisha iby'iwacu kuko icyo gihe narakinaga nkabona abantu barishimye nkabona baraseka nkavuga ni nyamara bya bintu menye byari sawa cyane niyo mpamvu rero nyine n'ese niki cyakugoye giye gukina filime bwa mbere bo ikintu cyangoye nyine urumva hari ahantu urumva bwa mbere ho nkibitangira nyine muri icyo gihe nari nkiri muri secondaire nkiri muri troncome ubwo nyine ufite n'amaraso ashyushye ukiri umwana mutoya urabona nyine maze gukura ukuntu burandi umuntu mukuru ntumbone gutya noneho icyo gihe bwo nari ngifite n'amaraso ashyushye numva nta kibazo nyine mpindiraho bihindiye ariko ntari icyohe oya ntabwo nari icyohe nari umukobwa uzi ubwenge ariko nyine nkumva ndabikora bindimo so muri iyi minsi rero urumva iyo ujya gukina hari nk'akantu kakugora wenda
ni urugero nko muri filme ndi gukina nko muri ya filme nakubwiye mu kanya yitwa Inzira Igoye hari nk'ahantu nkina ndi mu kase w'umuntu ubundi ndi umuma mugira impuhwe ngira impuhwe cyane cyane mu buzima busanzwe ngira impuhwe nyinshi ariko noneho nakinye ndi mu kase w'umuntu byansabaga kuba ndi serious ko ngomba kuba ndi mu kase w'umuntu nyine urabona abamukase babantu benshi abenshi si bose ariko abenshi usanga nyine ari ibibazo bafitanye nabo bana barera ibibazo noneho ugasanga tugakina numva nyine ndi muri iyo muda ariko byarangira nakwisubiramo nkumva nakoze amarorerwa mbese mva bya birimo biramvuna akana mbere mukase nyine nkumva nkagiriye impuhwe cyane no muri iyo yimbi ya muruzi ubutaraza urumva nyina ndumuruzi kandi uretse no kuba naroga nta n'ahantu ndana bibona byabaye umva no mu gisekuru kiwacu ntaho ndabireba sindamenya naho byabereye urumva nyine ni kwa kundi uvuga ngo hari ahantu wenda muri filime nigeze kubibona gutya ukabijanisha ukabijyanisha watangiye nko gukina filime atari muri secondaire utangiye gukina filime mu buryo nyine buri official nkashije nk'imyaka ingahe mba ntabwo ari imyaka myinshi nubwo ari impano yari indimo numva inyakamo ariko ni muri uyu mwaka none se nabonye wambaye impeta bivuze ngo urubatse of course ufite abana bangahe njye ndi umukecuru ndi umukecuru nibyo nari ndimo nkubwira mfite abana ba batanu five ndakazi ndi umukecuru hafi aho ngaho none se utangiye gukina filime abana umugabo umutware babyakiriye bate mba hari n'akana kanjye dukina na buriya nako kari serious cyane mu gukina ariko umutware nabanje kubimuhisha numva nyine hari ibintu bikomeye bikakaye numva mfite ubwoba ndavuga ni noneho mwakabyara mwe noneho azabona ibi bintu subu azavuga ko kuki ntabigiyemo mbere ariko nza gutinyuka kuko ni umugabo ugwa neza cyane ni umugabo ukunda kuba yaganira twagirana ikiganiro ndavuga mbo nta mpamvu reka ntinyuke reka muganire nawe nza kubimuganiriza tubivuganaho mwereka icyiza kibirimo mwereka ko ndi fiyeri yabyo mwereka ko hari ibyo nkeneye gukora kandi nkwiriye kwereka abanyarwanda so haravuga ati mbo kuraje kizashoboka nzakigufasha mbona byakiriye neza numva noneho bimaye kuraje kabisa ndavuga noneho ni njye na filime nyarwanda hanyuma se dafo niba atari ba ngufite imyaka ingahe baba we shagero njye ninyana kuvuga imyaka yanjye umva njye ninya kuvuga imyaka yanjye kubera ko igihe ngendana n'uyu sister abantu nyine wenda batuze nka kera turi abana bakavuga se muri aba ngaba ninde mukuru hakaba hari n'uvuze ngo ninjye mukuru kandi ari we anduta imyaka yanjye kuyivuga rero bijya bingora ariko nyine nta nubwo ineye isoni njye mfite imyaka 26 ko mbona se we hanyuma se uri umukobwa cyangwa uri umudamu njye ndi umumama ufite abana bangahe mfite abana batatu reka ubu ndabizi hari abakunzi bacu bari kureba bavuga ati mfite abana batatu n'umutware mfite umugabo umwe n'abana batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe ni umugabo umwe yabibaho da hari abantu usanga bafite umugabo umwe hano nariya nanjye mfite umugabo umwe n'abana batatu hanyuma se watangiye gukina filime ryari ni na nk'uko nabikubwiye hari ibintu njyewe ntiyumvagamo numvaga atari n'ibintu byanjye ndetse njya kubikina njyewe byabanje no kunonda nkajya imbere ya kamera bikangora nkibaza ukuntu bari kundeba abandi barancungereye umva nyine biri kuntera isoni ariko nanjye bitangiye muri uyu mwaka nibwo ibyo bintu nabyisanzemo
ubwa mbere byarantonze ndetse birananira ariko biza kugenda noneho numva ndi fiere nabyo noneho numva ndabishoboye rwose nkajya mbikora numva ndi nabyo pe yego hanyuma se niki kintu wasanze kiza cyangwa se kinejeje ubuzima bwawe maze kwinjira muri sinema umva nago nabivuga ngo byumve nge amafaranga amafaranga rero nine nda nago ara yankiza ngo mvuge ngo ngeze ku rwego rwo hejuru oya rero mwatuma ndambira oya nyine hari ukuvuga ngo harimo amafaranga yagutunga ubuzima bwawe ukabaho nyine mu buzima busanzwe tubamo bworoheje apane wendi bya mirenge ariko nanone iyo uyiri gukina muri sinema hari ibintu byinshi wigiramo iyo uri kumwe n'abantu mugasabana mukishima mugaseka buriya uzacunge twagiye muri shooting uzasanga twishimye umva cyane ariko tuhigira n'ubundi buzima busanzwe bwo mu mibereho muri isura biziduhura n'ibintu byinshi bitandukanye ariko iyo turi muri shooting tugenda tuhigira ibintu byinshi bitandukanye yego rero buriya nanjye njya nimba mwimpana kandi bagenze gukina filime rero ndagira ngo nzaze ubundi iyi mpano yanyu yo gukina filime yazamukiye hehe mba urakoze iyi mpano yacu yo gukina filime yazamukiye abantu wenda bashaka kubyibaza katse kuki abantu bakirinye abamaze gukura ubundi kuki batatangiye kera ariko yazamukiye kuri channel yitwa Gumamo hari channel twafunguye yitwa Gumamo TV yego no kuvuga ngo niho yazamukiye twihuza n'abandi bantu bakeya duhuza igitekerezo turazamukana kandi tubona biri kugenda neza biryoshye abantu bari kukureba nanjye ndi kukureba ndabona uteza gatambaro urumurokore Ya, ndumurokore. Ndumurokore rwose. Cyane. Ndumurokore kandi ndabifiringa numva biryo. Ndabifiringa muri fiere yabyo. None hari abantu kugeza uyu mwanya babarokore bumva nta mudamu kwiye kujya muri filime. Bo, icyo navuga kuri ibyo ntekereza yuko ha nabibara nko kwibeshya. Nabibara nko kwibeshya cyangwa se kutamenya impano iri mu muntu. Ahubwo wamenya ngo umuntu ni icyo ari gukina. Icyo ari gukina kirimo kwigisha iki yego kuko umurokore mwiza nutanga icyo afite kandi kiri cyiza twe rero ibyo dutanga twumva ari byiza twumva ari ibintu bikwiriye kwigisha abanyarwanda bigomba kugera aho bibakura naho bibajyana so mbona rero ari byiza mbona biryoshye ahubwo iyaba abarokore benshi bamenyaga kubikina bakabikina bakabibamo inyigisho zabo zigatambuka nkuko nubundi hari n'abarokore babahanzi b'indirimbo nabo baraziririmba baraziririmba iyo baziririmbye rero hari ubutumwa butambuka muri ya ndirimbo wumva mu butumwa kandi bwa butumwa ukumva rwose urabukurura ukagira ahantu bugukura n'ahantu bukugeza so nibi bya filime ni kimwe rero bikurikire neza ubyiteho umenyese aba bantu bashatse kwerekana iki ntiwite kuwondiwe ndi mu rusengero ahubwo wita ku kintu njyewe ndimo gukina ugiha agaciro hanyuma numara kugiha agaciro umenye aho bitangiriye umenye naho bizagarukira umenye uti ese ibintu byatangiye gute bizarangira gute hanyuma ufatemo inyigisho cyo dukeneye nuko abantu bakuramo inyigisho yego hanyuma se muravukana kandi burya abantu bakunda kuvukana sometime ari igihe umwe usanga se ngiye mu gaturika ariko impamvu mbivuze nuko ntasuna ngo ubonyeho kugiye ngo ndi umusiramu nawe uri umurokore sha ndi umurokore kubanje kubitekerezaho cyane waraguye oya ntabwo naguye oya mama nanubwo mbiteganya none se nawe impano yawe yazamukiye kuri Gumamo TV nanjye yazamukiye kuri Gumamo TV. Ese Gumamo TV ni kuko nkunda kuyibona nkunda kubona abantu bamamaza Gumamo TV nkunda kubona amafilimi njya muri aca kuri Gumamo TV. Gumamo TV ni company ni umuntu ku giti cye ni cooperative nabona bishyize hamwe Gumamo TV ni rero Gumamo TV ni abantu twihuje dukora channel nyine twita Gumamo TV noneho tugerageza uburyo twagiye dushyiraho impano zacu yego kugira ngo wenda zikurikiranwe n'abantu benshi hariho n'abahanzi barimba indirimbo z'Imana
eh n'amafilime nyine turi gukina n'amakomedi ibintu nk'ibyo ngibyo guma nyine ni ikintu twahuje twisangaho nyine duhuriraho ni imbaraga mbese twahuje n'ese abo bantu mwahuje kugira ngo mukore guma ama TV ni abantu ari nk'igiye abantu bavuga ngo twese turabahanzi tujye gukora group y'abahanzi turabavuga butumwa tujye gukora akantu ko bavuga butumwa turabakinyi ba filime tujye gukora akantu mwashingiye kuki muhuza abo bantu bo ikintu twashingiyeho rero eh bamwe muri twe bari bafite impano nkuko twahoze tubivuga bari bafite impano zo gukina filme eh abandi nabahanzi b'indirimbo zihimbaza imana cyane ko abenshi duhuriyeho kuri iyo channel na abantu na abantu twavuga ngo nabarukore cyangwa se abantu bakiriye agakiza reka mbivuge gutyo no kuvuga ngo abenshi nabo ngabo harimo rero abantu bafite ibyigisho by'ijambo ry'Imana ku buryo babikora ukabona rwose vraiment hari ahantu birimo bifasha abantu abandi nabahanzi b'indirimbo zihimbaza Imana bo turavuga noneho reka ibintu bibaho no mu buzima busanzwe bwa Kinyarwanda bibaho reka tubikine no mu mafilme kugira ngo abantu barusheho kuryoherwa n'ibintu dukora mbo izo mpano zose rero turazihuza tukazihuriza kuri yacu no kugira ngo abantu barusheho kuryoherwa uyu munsi umuntu aramategeye kuri YouTube Guma Mo TV ayibona ya Guma Mo TV irahari ahubwo nujyaho ukande subscribe ukande kuri subscribe yes ukore comment usharinge umva mbese ubundi nakubwira iki ukore subscribe ubundi notification izajya kugeraho byihuse ibintu dushyiraho byose uzajya ubu wa mbere kubibona ubundi ni kubeye kimwe ayise Guma Mo TV ni kuguma muri Yesu kuguma muri filime kuguma muri kuguma rero no kuguma ngendumva ibyiza byose tubigumemo niba uri ukina filime neza gumamo nimba uri umukristo nyawe gumamo nimba uri umuhanzi wa gospel gumamo ibihimbaza Imana nyine gusa cyangwa ibyo bayisha Imana ibyiza ariko niba uri umusambanyirata uvemo avemo awe nagumemo ah bintu byo kuba eh ya nabonye muri ababyeyi mwese murubatse ubundi ni iki kintu mu mubona kidasanzwe kiri kuba mu ngo uyu munsi umwabyirutse kitari kuba reka impere kuri wowe mukuru mana we gonzanye mu byingo no urampamura neza mbo byingo rero byingo ngengera namahirwe ko nje nkunda kuganira n'aba mama n'aba papa benshi burangira aba papa benshi b'inshuti zanjye benshi nkundana n'aba papa benshi akundana n'aba mama benshi sinzi impamvu wenda abantu banyiyumvamo ubwo nawe ubaye mbo ubona ibintu byingo muri iminsi biragoye ni ikibazo ariko nanone abantu two kubigira intambara urabona ama divorce yabaye menshi urabona abantu barubaka uyu munsi ejo ngo batandukanye urasanga amakimbirane ni menshi ukibaza se niki kiri kubitera amakimbirane araterwa niki ugasanga ni ikibazo gikomeye ugasanga nyine mbese urabona harimo ibintu bidasobanutse mwese nk'iyo urebye usanga niki kiri gutera amakimbirane hagati y'umugabo n'umugore mbo urebye nge nkurikije wenda nka assessment nagiye nkora urebye ikintu kirimo giki gitera ibyo bibazo hari ikibazo kimwe nabonye gikomeye ikintu kitwa gucana inyuma byanutse mbese byabaye akajagari gucana inyuma ni ikibazo hanyuma ikindi nacyo ikintu kijyanye n'imitungo nayo urabona ko nyine harimo akantu ikindi wenda navuga ku kintu kijyanye n'imyumvire ariko ngiye bura nabo nemeranya nawe ntabwo mwemeranya oya ngaho mbwira rero nge ntabwo twemeranya we ntabwo wemera ko ikintu gitera amakimbirane mu rugo gucana inyuma oya ntabwo ari gucana inyuma cyangwa ngo imitungo ahubwo numva ikintu kiri gutera amakimbirane muri iki gihe ni ukubeshyanya kuko nimba waranshatse mbeshya cyo giye ntabwo tuzabana neza ntabwo byakonda babisaba ngo duhuze tugirane icyizere unyizere nanjye nkwizere iyo hatajemo kwizerana ngo wumve unyizera wumve uri fiere nabyo cyo giye ibintu byose biba byazambye ese nk'iyo urebye usanga ari igitero umugabo cyangwa umugore guca umugenzi inyuma mana se ibi bintu rero kamuki nyuma ese ni ingeso nuko atanyurwa mu buriri ibyo bintu rero ukintu nge nabivugaho
ibintu byose birashoboka ashobora kuba ari ingeso umuntu yifiteye uri kumva ariko burya hari n'abagabo baba bubatse ngo n'abagore babo ariko ugasanga nyine mu buri ntago bahoza ugasanga wenda umugabo bitewe ndakwa nande ano yaba yarumvishije wenda yajya agasanga wapi nta kigenda avuga ati umugore wapi nge ndumva bitameze nka ndumva bitameze nka kwa kundi kereka ngende hariya nigende oya nyine niko mbyumva ari giye nyine umuntu ashobora kubikora ari ingesoze kuko iki nari ingeso nta n'ugisho ikintu umuntu ushobora kukimukuramo akijyamo uyu munsi neje akakijyamo neje ubundi neje ubundi neje ubundi ariko iki kintu wenda atari ingeso nshobora kugikora uyu munsi nejo ariko nkisubiramo hasanga wenda nagikoze kubwa impamvu runaka yabinteye wenda hari impamvu yatumye mbikora ariko nkavuga niyo mpamvu ntaga ari ngombwa ko yatuma ko kubyo ibintu mbijyamo kavuga tereka mbivemo kuko atari ingeso yanjye noneho bigatuma rero mbivamo burundu uri kumva ariko nyine hari umuntu ushaka kuguca inyuma bitewe n'ingeso ze hari n'umuntu ushaka kuguca inyuma bitewe nuko wenda bonaho biri byanze da byanumva ngo byanze ngara abantu nyenge numva ngo byanze nyine oya ngo bijya ngo ureya byanga gute nge sinjya numva ukuntu byanga ntago byibitegeza ngo byimvije ntago njya numva ukuntu byanga gusa okay reka twemere ko ibintu byose mu buzima bishoboka ariko buriya ikintu kiri cyiza nuko hagati y'umugabo n'umugore bagirana ikiganiro yes ikiganiro burya gikemura ibintu byose noneho mukamenya ngo ese hano byanze ese niba byanze tubikosore gute kuko umugabo n'umugore aba abantu baba baraye closed baba barabaye umwe noneho niba mwarabaye umwe nimuganire kuri buri kintu mwo kwishishanya wo kumva mbese ufite urwikeko gute rero sheri hano byarananiye hano bimeze gutya muganire kuri ube open kuri mugenzi wawe bya biganiro rero mugirana biragenda bigakemura ibibazo byose ibyo ari ibintu rero iyo mwageze kuri urwo rwego rwo kuganira kuri buri kintu cyose ibibazo birakemuka buriya hari ikintu maze iminsi numva mu rubyiruko cyangwa se mu bantu bariko bagiye kubaka ingo cyangwa se bari kuzubaka muri iyi minsi mbo hari ibintu bigeze muri bitatu bashingiraho bajya kubaka ingo icya mbere arabajya kubaka ingo bagendeye bafite ubutunzi mbo hari n'abajya kubaka ingo bumva kuba bonyine bibananiye bavuga doko kuba twenyene birananiye just reka nsako isuku uvusha ko tubana yumva akeneye kuryamana n'umugore cyangwa n'umugabo yego mbo hari n'abashaka nabubaka ingo bitewe n'uko imyaka yabasize agashaka umugore cyangwa agashaka umugabo ni iki kintu gikwiye kugenderwaho cyane kugira ngo umuntu ashake umugore cyangwa ashake umugabo kugira ngo urugo rwe nyuma yaho ruzagende neza muri ibyo bitatu mvuze njye rero ko ndi kubyumva ndumva ntakwiye gushakana n'umuntu kubera imitungo ikindi ndumva ntakwiye kuba navuga ngo nshakane n'umuntu kubera ko ngashaka ko tubana cyangwa turyamana ni nyine ari igihe nk'umusore yumva afite ubushyuhe nabyo birashoboka Clementine nakubwira izo uko biri kose buriya nanone niba itegeko ry'u Rwanda hari icyo riteganya ku muntu ugomba kuba ku rugo rigateganya n'imyaka ikwiriye nuko iryo tegeko ryabanje rikanatekereza ubundi umuntu n'iki yakura gute ubuzima bwe bujya bumeze gute sibyo nukuvuga ngo rero niba hari imyaka umuntu ageramo koko kumva akeneye kuryamana n'umugabo cyangwa umugore akumva akeneye kuryamana n'umugabo cyangwa umugabo akumva akeneye kuryamana n'umugore biranakwiriye ko n'ubundi izo bezuye zigira gute zishyirwa mu bikorwa ariko noneho zo gushyirwa mu bikorwa gute mu kajagari niyo mpamvu izo ngo nyine zigomba gushingwa ariko nicyo ngicyo kigendeweho it's okay ariko noneho hatabaye akandi kajagari ariko ikindi nanone navuga ingo z'iki gihe zo gushingira ku mitungo hari igihe usanga abantu bashingiye ku mitungo buriya urugo rushingiye ku mitungo ko byagenda kose ntabwo rushobora kurama kuko samuha ushobora gusanga ya mitungo iriho uyu munsi ariko ejo imitungo yarangiye kandi
mu kinyarwanda tuzi ko bajya bacu mugani ngo bucya bwitwe ejo ejo bishobora gucya nyine ugasanga ibya bindi wateganyaga ntago ariko bimeze so ugasanga rero ikintu cyiza cyo gushingira urugo cyiza ese umugenzi wawe murakundana hari urukundo rurimo rubakurura hagati yanyu ese mugejeje igihe koko cyo kuba mwabana nk'umugore n'umugabo eh kuko usanga hari nababyijandikamo ariko bakiri batoya ugasanga nanone ibibazo biravutse none se niki cyambira ko nkeneye kuzana umugore cyangwa umugabo mbo first of all ugo aya cyambere icyambere buri abakurambere babaraduhaye urugero rwiza icyambere ni ukuba ubona ukwiriye kwiriye ufite ibitekerezo wumva bitagutunguye uri umuntu koko ufite ibitekerezo byo kubaka yes ikindi nanone twite ku bya itegeko ry'u Rwanda rivuga niba riteganya imyaka 21 kugira ngo umuntu abe yubatse wagakwiriye kuba yujuje ikindi ukaba nanone uvuga uti umuntu ngiye gushaka ndamukunda uko byagenda kose n'ejo ni haba kabazo nzabasha kumwihanganira nzabasha kugira ukuntu bigendamo yes niwe wageze kutubwira ngo hari gihe we n'umuntu ashobora kuba yaraciye hijya yagera mu rugo we agasanga ntago biri ntago birimo miracamo neza none kumukobwa wanyuze ku ruhande aka akisaidia ku ruhande cyangwa se umusore akanyura ku Rwanda kisedia kwaje hanyuma ejo akuba ku rugo ashobora kugeramo ntanyurwe nkuko yanyuzwe mbere niki gishobora kumufasha cyangwa se niki cyafasha aba bantu kugira ngo nuno ingo zabo zikomere kandi badasubiye hirya nge ndabyumva nge kuno ndi kubyumva rero birashoboka ko naba naranyuze ku ruhande cyangwa n'umugabo yaranyuze ku ruhande hari ukuntu nyine wenda baba barabyumvishije nabo hari ukuntu aba yarabyumvishije ariko ushatse umugabo mukabana mwemeranyije mwahuje mukabana ngiye kundi kubyumva ugomba kumubwira ati nge ndumva hano bitari gucamo bitari kugenda neza ndumva hano bitagenda neza tubigenze uko urukumva nawe akakubwira ati nange ndumva uko nguko bitari kugenda neza reka tubigenze uko iyo mubwiye ikibazo mfite nawe akakimbwira tugahuza dushobora gusanga noneho bibaye byiza kuruta na hahandi twanyuze cyangwa we yaba yaranyuze cyangwa njye n'abanyuze cyangwa n'undi noneho tugahuza ugasanga nibwo duhuje noneho bigenze neza icyo gihe nyine nibwo ni patana rugi umuti ubukozwe neza cyane buriya abarokore benshi ntabwo bakunda kwemera divorce divorce urayemera mbaho njye hari ikintu kimwe nyangiraho abantu inama rero buriya mpamya yuko hari n'abantu batigeze bashaka buriya rero sinabwira abantu ngo nibabane ejo umuntu azatemagura undi kubera ko kubana byananiranye bijya bishoboka ko abantu badahuza rero njyewe sinzi okay ndi umurokora ariko ntago ibintu byo gukabya ngo mbyinjiremo ngende mbeshya abantu ntago mbikunda simbikunda niba hari impamvu ituma ubona utabana n'umuntu mushaka kugirana ikibazo gikomeye umwe akaba yakwangiza undi birashoboka ko umwe yaba mu buzima bwe n'undi akaba mu buzima bwe sibyo ariko umwe akabona amahoro n'undi akabona amahoro bivuze ngo uyu munsi haramutse habaye ikibazo kuri se w'abana bakora divorce mbo uretse ko nta nibyo nteganya ngira amahirwe ko duhuza buri kintu cyose turahuza niyo habaye akabazo kuko mu buzima bibaho tugira uko tuganira tukagakemura ariko mu byukuri rwose pe na warabizi n'inshuti yanjye ndamukunda cyane ariko hari impamvu mbona yatuma ntakihanganiye kuba n'abana nawe ikiza nuko twabyihorera kuko kugira ngo ndebe umuntu buri munsi uko yinjiye numve hari ikintu cy'ikikango cyangwa nawe akigire cyangwa numve ntago mwishimiye buriya si kiza suko yaba mu buzima bwe nkaba mu bwanjye ariko agatuza nanjye ngatuza wambwiye ko ufite abana batatu buriya kandi wambwiye ko uri umurokore buri hari ikintu abarokore batajya bakunda kwemera abenshi batemera ntabwo benshi bakunda kwemera wonapo wowe wonapo urayemera sha rero mva vita nukuri ko imana ibyo zuzanye noneho mana nyagasani njye reka nkubwire rero ari ibintu abarokore tujya tugenderaho njyewe nyine ubwo abari kunyumva mwihangane abarokore bagenzi banjye muri kunyumva murihangane uko ngiye kubabwira cyangwa n'uko ngiye kuvuga nyine
Njewe ari giye njya ndeba umubyeyi nkabona umubyeyi yabyaye abana 10 bakurikiranye. Imwe afite umwaka umwe 2 3 4 5 gutyo. Buri mwaka mbese arabyara. Kandi ugasanga nta bushobozi afite bwo kubarera. Ugasanga abana ntago biga. Ugasanga abana nta mitiwere. Ugasanga abana mbese bari mu buzima bubi pe. Bubi bushoboka. Njewe rero nje numva bona po njye ntakitwaye. Numva ntakitwaye. Kubera ko bona po kuyijyamo biba bigira ngo uhe wenda abana imikorere ubugira ngo urebe ko wenda ucishamo imyaka uwo ufite abashe wenda kwigira hejuru akure neza cyangwa umushakiye n'uburere cyangwa ipe numvise bavuga ngo ndagufasha imana kurera abana gende ko mbyumva vita kuri abana batatu ngewe ndimba numva nanarekera abo reka numva bahageje nta kandi enda kandi wenda ni kazaza muzabukuru oya oya nge numva uwundi nzamubyara muzabukuru nyina kana ko mu busaza no gukecuru ariko umva bona po nakitwaye nge numva nakitwaye okay ubwo nyine ubwo bari kunyumva nyine tudahuje igitekerezo mbisegoye ariko nyine buri munagira imyumvire hanyuma se buriya turimo turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu yego kiyo urebye usanga ari iki gitera kutumvikana hagati y'ababyeyi n'abana kintu gitera kutumvikana hagati y'ababyeyi n'abana cyane cyane abana batangiye kuba batangiye kupfundura amabere arumva aho bana afite n'ubucyuye mwishye bo my dear aho noneho fa noneho mu mvugo y'iki gihe abayabango raporo ngo yabaye niba ari inkazi niba ari nuko ngo uhanje mbyumva bo mu byukuri nabyo bunde ababyeyi dufite inshingano nyinshi mu nshingano nyinshi dufite rero dufite inshingano zo kuganiriza abana kandi kurera ni uguhozaho ni ukuvuga ngo umwana rero kuva akiri mutoya hari ibiganiro ugomba kumuha hari uburere ugomba kumuha ukagenda umuganiriza petit à petit uko agenda akura noneho ku buryo agera muri iriya myaka umwana ari inshuti yawe magara cya kibazo yakagiye kubwira umuntu wo hanze akaba ari wowe agira gute akaba ari wowe akibwira iyo rero akikubwiye ubasha no kumwereka inzira nziza agomba kunyuramo ukamuganiriza ukamwereka ibyiza biri mu myaka arimo ni ibihe ibibi ari mu myaka arimo ashobora guhuriramo nabyo ni ibihe ese ni gute ashobora kwitwara kugira ngo ubuzima bukomeze bugende neza ni ukuvuga ngo ubukungu ubuzima bwe aba bufite mu kiganza cye ariko aba buri no mu biganza byawe kubera ko ushinzwe nyine kumuba hafi ukamuganiriza muri byose yego hari ijambo nyanumva rivuga ngo uburinganire hagati y'umugabo n'umugore wowe nk'iyo wumvise iryo jambo uburinganire cyangwa uyu munsi uburinganire wowe icyo kintu cyumva gute ese wumva ko ari kwa kundi umugabo avuga ati ambo shyira amazi muri dushe bo ati rero so no te nawe yajyana nange nivyo konsa umwana nsanga uhishisha bityo sha reka nkubwire vita nukuri hari nyine uburinganire ubundi ni bwiza ako burya hari ibintu by'umugabo akwiye gukora hari nibyo ngembona n'umugore akwiye gukora ariko hari ibintu umugabo adakwiye gukora yego n'ukuri kandi n'ukuri oya ravuga ngo simubeshye ariko mbwiza ukuri njyewe nkicara nkegama hano nkabwira umugabo ngo ufate umweyo ukubure uri kumva ndi muzima ntarwaye ngiye kosa nago narikora cyakora ndwaye tabasha kuva mu buriri yabikora n'isumba w'uburinganire ari iki cyangwa isumba bukuye gukorwa gute nk'aba Kristo uburinganire ahantu numva bukuye gukorwa ni igihe twumvikanye ku kintu uri kumva duhuzo mbese turi umwe undi twabaye umwe twabaye umwe ariko numva uburinganire ari uko ukuye gukora ikintu ntaba ntati kubanje gutera ikintu ukagikora wumva uri fiyeri nacyo nyine ni imyumvire nyine uriya n'ubundi ndamuzi niko ameze ariko hari igihe umuntu aba yumva ari fiyeri nacyo ku kintu runaka njye numva uburinganire mbese ni ugukora ikintu uri fiyeri nacyo ukavuga ati njyewe kuba ndi umugabo kumesa imyenda y'umugore wanjye n'abana ukumva nta kintu bintwaye urumva kumva we ari nabyo nyine ni kameze noneho kurya ngiye nshobora no kumubuza akambwira ati sheri rwose nta kibazo ngiye si uri umugore wanjye ibyo ibyo ngibyo ko bikunda kuba mu minsi ya mbere abantu bagishakana bagiye hararanye erega ubundi umugore cyangwa umugabo yagakwiye guharara uwo babana ibihe byose byo kubaho si ibyo nyine byahinde by'ubu nyine
ubu uyu mugabo wawe yatashye uba wumva umuhara cyangwa ushaka kumureba urumva ko muzisho nge rero nge kwera ukoma ndiyajya mu kazi wakomeza kumufata nge kwera ko umugabo wanjye adakunda kuba hari aboneka nka rimwe mu byumweru bibiri ubwo urumva yaje nyine abari urukundo n'urukumbuzi byatari ubwo urumva nyine na ubwo sirumva nayo kubwira gute tuba turi narwo mbese hanyuma se ntabwo wabyemeraga ubu ni wowe wumva uburinganire hari icyo hagati y'umugabo n'umugore amplisi ku barokore bo ubundi uburinganire rero okay wenda sinzi uko mbyumva niba ariko nabandi babyumva ariko ubwo nyine n'intekerezo zanjye ubundi uburinganire ukuntu mbyumva ntekereza ko nabagiye gushyiraho itegeko buriya wenda nicyo bari bashingiyeho niko mbitekereza ntekereza ko nkuvuga ngo niba umugabo afite uburenganzira bwo wenda tuvuge wenda umuntu w'igitsina hungu afite uburenganzira bwo kuba yakwiga n'umukobwa afite uburenganzira bwo kuba yakwiga sibyo noneho niba umuhungu afite uburenganzira bwo kuba yazungura wenda imitungo y'iwabo n'umwana w'umukobwa afite uburenganzira bwo kuba yazungura imitungo y'iwabo ubundi ni ukuvuga ko uburinganire mbwumva rero ni ukuvuga ngo no muri ya mirimo yo mu rugo nk'uko wenda mugenzi wanjye yari arimo abivuga birashoboka ya mirimo yo mu rugo ni ngombwa ko abantu bagira gute buzuza ariko njye simbyita uburinganire ahubwo numva ari nk'ubwuzuzanye kuko sinjya numva ukuntu umugabo n'umugore ngo baringanira ntabwo njya mbyumva hari ukuntu umugabo yiswe umugabo yabaye umugabo bien sûr umugabo ntekereza ko yabaye umugabo hari impamvu n'umugore yabaye umugore hari impamvu ahubwo ntekereza ko hari ikintu cyitwa kuzuzanya umugabo agakora ibi umugore agakora ibi bya bintu bakabihuriza hamwe noneho bigasa naho bagira gute buzuzanyije bya bintu byabyo bikagira gute bikuzuzanya noneho ibyo bintu noneho iyo umwe afite uburenganzira runaka n'undi akaba afite uburenganzira runaka nk'ubwa mugenzi we icyo gihe urumva ko baba bari kuri meme niveau bafite uburinganire ntekereza ko ari cyo bivuze nicyo bivuze hanyuma rero wowe udukurikiranye sigamo comment uko byumva igitekerezo cy'ukuntu byumva ya deze igitekerezo cy'ukuntu byumva hanyuma se turimo turasoza mwatubwiye ko mukinira filime kuri Gumamo TV hanyuma kuri Gumamo TV niye filime murimo murasohora igezweho muri iyi minsi tumaze iminsi dusohora filime yitwa Inzira Igoye ariko mu minsi iri imbere hagiye kuzaho hari n'indi twari twarasohoye imbere yaho gatoya yitwa Yamuroze Ubutaraza ubu tugiye n'uburozi yes n'uburozi kuko muri iyi minsi ngo burimo buraca ibintu hanyuma muri iyi minsi rero tugiye gushyiraho n'ibindi bice bya Yamuroze Ubutaraza ya abantu badukurikirana 5/5 notification bayibona warakoze subscribe comment warayikoze usharinga buri wese ibyo bintu byacu abibona hanyuma nurangiza ukabona notification Yamuroze Ubutaraza vuba cyane coming soon kabisa kagiye kuza vuba yeah yes hanyuma se nk'abantu mubana muri Gumamo TV ni iki kintu kikuha motivation kugira ngo ukomeze kubana nabo ngiye uzi ikintu numva kiyima abantu bose dukinana bose turahoza bose turahuza ni inshuti zacu cyane bishoboka ni abantu bakijijwe benshi bakunda umurimo w'Imana mbese turahuje 100% twumva ntacyadutandukanye kabisa ya mukomeze rero muzagire nakure hanyuma rero turimo turagana ku musozo reka ufate nk'amasegonda 30 uhereze abantu ubutumwa bagukurikiye uyu munsi yaba ari abantu bifuza gukina filime yaba ari abantu basanzwe bazikina yaba ari abantu bafite imyumvire runaka ugire ubutumwa ubahereze yaba ari abagabo n'abagore baba ari abakobwa na mbese ngiye cyo nababwira ati impano wumva wiyumvamo wowe uri kundeba cyangwa waba uri kunyumva nakubwira ngo impano wiyumvamo yikurikize kandi uyikore waba wiyumvamo kuririmba waba wiyumvamo filime gukina amasinema amakomedi mbese wowe ubyiyumvamo witinya kandi wigira ubwoba ahubwo nakubwira ngo erekana impano yawe komeza bizagenda biza bizagenda biza natwe nuko byagiye biza bizagenda biza gake gake upfa ko iyo mpano nyine uriyumvamo waba uri umukomediye umuririmbyi wa gospel cyangwa wakina amasinema ibyo rwose
kandi rwose harimo ibintu byiza byinshi cyane wagenda ubona. Yego. Hanyuma turimo turagana ku musozo ndagira ngo mpere ubutumwa abagabo n'abagore. Cyane cyane abantu ushingire kuri iki kintu. Cyane cyane abantu batekereza ko kubaka urugo rushingiye ku mibonano. Ndetse n'abantu gutana kwabo bishingiye aho hantu. Cyangwa se kutumvikana kwabo bishingiye kuri icyo kintu. Bampere ubutumwa. Bagabo n'abagore. Yego. Imibonano ni ngombwa. Kubera ko nyine hari ibyo umuntu aba yaravuye iwabo adafite. Nibyo ngibyo nyine bikorwe neza kandi atari mu kajagari. Mubiganireho aho bitagenda neza mu byumvikaneho bikorwe neza. Ariko first of all icyambere ni urukundo. Yukunze umuntu niriya gahunda igenda neza. Yego. Aho itagenda neza nyine murahaganira. Mwamara kuhaganira mukagera gute? Mukayimukakimo. Mukahakora neza. Cyane. Niba ari n'inama mushaka hari abaganga babishinzwe bien sûr mukagenda mukabaganiriza babaha inama zikwiriye. Ibintu bigakunda bigacamo bigagenda neza. Nta mpamvu zo gukata inyuma y'ibikari abandi ngo bace inyuma y'ibikoni mujya hehe. Mujya hehe. Mugumemo. Ni muri gumamo. Urumva mugume mu rugo. Ya. Mugume mu rugo ibintu biremera ibintu nta kibazo mupfa kuba mwabiganireho neza gusa mugahuza. Birakunda. Hanyuma rero turi gusoza ngize ikibazo cy'amatsiko. Muma muri gumamo. Nk'uyu munsi nk'umuntu uri kubareba ashobora kwifuza ko kubakoresha cyangwa se kubakinisha muri filime. Nk'abakinnyikazi cyangwa se yes nk'abactrice ba-acting amafilime sinema nyarwanda. Uyu munsi mwajya gukina mu yindi filime? Birashoboka. Cyane. Nk'uno nk'umuntu aramutse gushatse kugisha inama, ashatse kugukinisha muri filime, ashatse kumwinjiza muri carrière yakubona gute? Ushobora wenda kwinjira nko kuri Gumamo TV ukashyira wenda nko muri comment n'urugero ati ndashaka runaka wenda ukagaragaza email yawe cyangwa phone number yawe umuntu wenda akakuvugisha cyangwa akatuvugisha. Ariko njye mfite nimero yanjye wenda wanshakaho kandi wambonaho. Ye ushaka kumpamagara kuri izi nimero ushaka kumbona. Kuri 078 92 98 219. Wambona rwose nta kibazo. Yes, hanyuma rero ugiye gutanga contact zawe hari ikintu ngira ngo uhite unasubirizamo. Ni rete tandukanira Gumamo TV igiye kuzanira abanyarwanda ritari sanswe iraye muri sinema nyarwanda. Hanyuma unaduhereze n'ukuntu umuntu yakubona aramutse agushaka. Bo itandukaniro nuko Gumamo TV irimo abantu navuga ngo ni bashyashya. Icyo kintu twakibanzeho cyane dufata ba bantu badasanzwe bakina amafilme yes, kugira ngo nabo binjire muri kariyeri. Urumva twebwe turimo turarenovera. Turimo turakuza impano z'abantu baba impano z'abantu zari zikiri hasi. Ariko umuntu wese afite impano yaza nta yes yaza tukaganira tukareba igishoboka tukaba twamufasha. Hanyuma ntanga contact yanjye ushobora kujya kuri Gumamo TV ukaba watanga comment nayibona hanyuma nkaca mu gikari nkagusubiza. Hanyuma ushobora kumpamagara kuri nimero yanjye ni 078 42 hanyuma 2 1 6 cyangwa se ukanyohereza ubutumwa kuri email ni mukarutesi 1985 @gmail.com. Yego. Aho hantu ya neza cyane. Ya. Hanyuma rero reka tubashimire ku bw'umwanya mwaduhaye kugira ngo tuganire namwe. Kandi njye nabakunze buriya njye banawe kufite impano. Ya bakunzi bacu rero twa turi kumwe n'abakinnyi bakina filime nyarwanda batuganirije byinshi kandi bifite umumaro muri sosiyete nyarwanda ari abakinnyi ba filime ari abagore n'abagabo ari abakobwa. Ndatekereza ko buri muntu wese wakumva kino kiganiro ari ahantu cyamukura. Reka tubashimiye rero kanda kuri like ukane kuri comment usige mu gitekerezo cyawe ukane kuri subscribe kandi wibuke kandi ukazajya kugira ngo amakuru yose dushyiraho uzajya uba uwa mbere mu kuyabona ubibonere gihe kandi kindi agumemo aho cyawo cyawo mugira moro y'Imana cyawo cyawo.